التوكل kwiringira Allah subhanahu wa ta'ala rajul min an-nas yurid yahfaz al-Qur'an umugunu umuwari wese ashaka kuba yahifaza Qur'ani n'urugero yaqul ana mutawakkil 'ala Allah akavuga ati ngiye niringiye Allah subhanahu wa ta'ala idha tawaffarat fihi shurut thalatha kana mutawakkil wa illa fa ghayr mutawakkil hanyuma uyu mugabo uvuze ati ngiye niringiye Allah subhanahu wa ta'ala iyo akurikije izi impamvu eshatu cyangwa se izi nkingi eshatu akaba yazikurikira mu kwibanye mu kuba yagandukira Allah subhanahu wa ta'ala kwiwe aba yabaye umuntu wagandukiye Allah subhanahu wa ta'ala aramutse aciye ukubiri nabyo ntagaba yiringiye Allah subhanahu wa ta'ala al-awwal nas'alu naqul hal anta sadiq fi hadha aw kadhib hanyuma turamubaza dute ese koko wowe ufite tawakkul cyangwa se ufite kwiringira Allah subhanahu wa ta'ala cyangwa uri kubeshya يقول صادق akavuga ati ndavugisha ukuri هل انت واثق 100% ان الله سبحانه وتعالى ميسر لك حفظ القران او تشك 1% قل والله ما اشك طرفه عين في ان الله ميسر لي حفظ القران hanyuma tukamubaza ese wa mugabo we ko ushaka guhifaza Qur'an ese winingiye Allah subhanahu wa ta'ala ufite ijana ku ijeri icyizere kigaragaza yuko Allah subhanahu wa ta'ala uzakorohereza kuba wahifaza ino Qur'an cyangwa ufite rimwe kwijana ryo kuba ufitemo kugononwa yuko Allah subhanahu wa ta'ala atagufasha guhifaza Qur'an yavuze ati ngenda byemera ijana ku ijana iyi ni inkingi ya kabiri abayujuje الشرط الثالث هل تحفظ في كل يوم هل تراجع هل تبذل غاية الجهد في حفظ القرآن هل لديك عالم تعرض على القرآن أو في كل يوم أنت نائم hanyuma uyu muntu tukamaza ese uko ushaka guhifaza Qur'an buri munsi ujya kwiga cyangwa se kabiri mu cyumweru ujya kwiga cyangwa se gatatu mu cyumweru ujya kwiga mbese ukora impamvu iyo ari yose ishobora kuba wahifazira Qur'an cyangwa uriryamira gusuzuga gategereza yuko izizana yaqul na'am ana ahfaz raji' ladayi shaykh a'rid 'alayhi hanyuma kuko ati ngiyego ndabikora mfite umwarimu mfite umuntu umfasha guhifaza kandi niga buri munsi hada huwa at-tawakkul uku nguko niko kwiringira Allah subhanahu wa ta'ala sidq kuba wagira ukuri mu kwiringira Allah wathiqa no kumwizera ijana ku ijana kwizera ko nta wundi ushobora kuba yabigukoreretse we wa akhdh bil asbab al mashru' ala al mamnu no kuba wabikorera impamvu ibyo wiringiye nibyo ushaka kugeraho zagufasha kubigeraho man yatawakkal ala Allah wiringiye Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala yakfi min kull shay Allah subhanahu wa ta'ala ramuhajije muri buri kimwe. Wa man yatawakkala ghayra Allah nasra'a fi as-salama yukhdhal wallahu a'lam. Hanyuma uwiringiye ikindi kitari Allah subhanahu wa ta'ala arasuzugurika Allah tuyobore.